Les prières qui touchent les cieux et qui impactent la terre. Amasengesho akora mu ijuru akagaruka kwi kwisi. Osea ibice bibiri umunwa 21. Uwiteka aravuga ati uwo munsi nzitaba ijuru naryo rizitaba isi. Amen. Mumbareke. Nzasubiza ijuru naryo risubize isi. Ni kuvuga iki? Iyo usomye igitabo cya Osea nago twakijyamo kuko nago twabirangiza. Amen. Imana yari yarakariye Israeli kuko yakoraga ibyaha igakora ibyangwa n'Uwiteka. Sibyo? Imana igakoresha umuhanuzi wayo Hosea kugira ngo Imana ifate ubuzima bwa Hosea n'umugore agiye gushaka Imana bize kugenda ushaka umugore w'umaraya. Sibyo? Ngo Israeli ngo Israeli se prostituee. Nuko iyo umuntu aretse Imana hanyuma akajya mu bindi, Imana ivuga ko yabaye maraya. Nimba ari amafaranga yahindutse umugabo wawe, nimba ari ibindi, sibyo? Ni ibintu byose ubangikanya ni n'Imana. Imana ivuga ngo tu as plusieurs amants, ngo nari umugabo wawe none unzaniyeho n'abandi. Ni imvugo y'Imana ifata ibiri mu buzima bw'abantu igaragaza iby'umwuka. Wayise nuvuga ngo rero Israeli rero Imana yavuze ngo Israeli sibyo yari ifite umugabo umwe ariwe Uwiteka, none yagiye mu bandi bagabo ariyo bigirwamana. Noneho Imana iravuga ibyago bizababaho, ariko ivuga ko ku iherezo ngo Imana ngo izajyana uwo mugore izajyana Israeli ngo mu butayu, ngo niho nzavuganira nawe, noneho ngarura umutima we kuri jye. Urabyumva? Ubutayu ni ahantu heza. Là on y fait dodo. Ubutayu ni ukuvuga ngo nzamunyuza mu bigeragezo, noneho asange za mana ntacyo zimumariye. Namara kubona rero ntacyo zimumariye, azahita akumbura ibihe yanyumviraga ko byari ibihe bye byiza by'amahoro bituma umutima we ungarukaho. Ni nk'uko abantu benshi bamenye Imana hanyuma bagatwarwa n'isi, ariko Imana yemera ko ibyo bintu bikuvaho. Mvuge muti ugakubitika hanyuma ukagaruka mu nzu y'Imana shishita itabona. Bijya bibaho kuko wanze kumvira Imana mu migisha kandi ayo yayiguhaye, none uzayumvira utakiyifite. Icyo gihe Imana ibigukunda kabisa kuko iba yemeye kunywa mu butayu. Bya bintu ntacyo gifite, bya bintu byatumaga uri bizi Imana ikabikuraho, none ugatangira kuba disponible. Atari ukuntu ukunze Imana cyane, wayumvise? Uko niko Israeli yari imeze mu gihe cya Hosea. Kandi mureke Hosea ni umuhanuzi wabaye mu bihe bimwe na ba Yesaya, hanyuma iri jambo dusomye ngo nzasubiza ijuru naryo risubize isi. Les cieux seront exaucés et ces cieux-là vont exaucer la terre. Sibyo? Aha. Yaje gute? Ndo daba context. Ni kuvuga ngo rero muri icyo gihe bazangarukira. Sibyo? Wajyumvise? Nuvuga ngo kugaruka kw'Imana ugaruka gute? Ugaruka utakamba, urira. Ngo ukingo ninza zam. None ngo ayo masengesho kubera ko avuye mu mutima noneho, sibyo? Wamaze kurealiza icyo wawe mu k'Imana. Ngo amasengesho azumvirwa mu ijuru. Amen. Hanyuma bigira ingaruka rero ku isi, kuri Israeli ingaruka nziza. Kuba Israeli rero ngo
Imana igatavuga ngo ubutaka buzamera habe uburumbuke. Kubera ko ibitaka ubutaka bumera ruko isi ijuru ryasubije yarekuye iki ikime. Bayumvise? Mumvise? Kuri twebwe se bitubwira iki? Bego amasengesho nkaya tweguriye Imana icyumweru cya mbere cy'ukwezi. Aya masengesho tuyakomeyeho tukaba fidele tukaba bizerwa kuri yo tukamenya icyo turi turakora. Nivuga ngo arakora ikintu mu ijuru. Hanyuma Imana igateka ko imigisha yo mu ijuru. Amen. Isukwa mu buzima bwacu. Donc twe turi ku isi. Sibyo? Amen. Ibyo dushaka mu buzima bwacu ntabwo amasoko yabyo ari mu isi. Turashaka ibyo mu ijuru. Ariko Imana iravuga ngo amasengesho yacu azumvwa mu ijuru. Kugezaho ijuru Imana iritegeka kurekura imigisha. Haba mu mwuka, haba no mu ifatika. Nicyo iri jambo rivuga. Ariko mbere yuko la terre iba exaucée, nivuga ngo twebwe turi mu isi. Nibituzengurutse batuzengurutse. Mbere yuko bisubizwa. Sibyo? Ibyiza. Il faut que mbere na mbere ijuru ribanza gusubizwa. Kuko mu ijuru hadashubijwe. Eh? Ntabwo mu isi hasubizwa. Kandi kugira ngo mu ijuru hasubizwe nuko Imana iba yaguwe neza. Yemeye ibitambo byacu. Imana ishimwe. Birumvikana? Amen. Ni verse ntoya ariko irimo ubutunzi bukomeye. Rero amasengesho rero twasenze ntuzibaze ko yarangiye. Nimba dusenga mu mwuka n'ukuri tukaba tudasenga tubangikanye Imana nzima n'ibigwamana. Wanyumvise? Ibigwamana si ukuvuga ngo ni amastatu. Ni ibintu byose birengana ni Imana. Nimba Imana itatubona nk'aho umugore wa Hoseya yari maraya. Wanyumvise? Ikabona ko dufite imitima itunganye yogejwe n'amaraso ya Yesu. Imana iragereya iremera amasengesho yacu. Nimara kwemera amasengesho yacu iravuga ngo mena les cieux sont exaucés. Bavuga ngo ijuru ubwaryo rihamanya n'Imana kukinguka rikadusukaho imigisha igereranywa n'ikime cyo ku ijuru. Genèse itangiriro. Mumve ibigize imigisha. Amen. Hallelujah. Mumve ibigize imigisha Isaka yahaye Yakobo. Amen. Uraza kumva rero ibigize iyo migisha. Itangiriro 27. Amen. 28. Bo birakomeza imigisha kugeza 29, bya sibyo? Twe turashaka gufata gusa 28. Mumve ibigize imigisha Isaka yahaye Isiraheli. Aramwigira aramusoma yumva impumuro y'imyambaro ye amuhesha umugisha ati impumuro y'umwana wanjye imeze nk'iyo umurima Uwiteka yahaye umugisha. Nuko Imana iguhe ku kime kiva mu ijuru no ku mweru w'ubutaka n'imyaka y'impeke myinshi na vino nyinshi. Amen. Amen. Mwabyumvise? Kugira ngo uriya musaza ageze mu gihe cyo kuva mu mubiri aho umugisha uwo mwana we Isaka na kwe Isirayeli ariwe Yakobo amwitiranya na Esawu yapfuye kuza ngo ngo Imana iguhe ikime cyo ku ijuru n'ibintu byo mu butaka ubutaka buguhe umweru yabanje yumve ko ari Esawu. Sibyo? Ariko kubera ko nyina yari yabikoze mu buryo umusaza ko ntabwo yari akireba aza kumva ahumura nka mukuru we kuko nubwo bavuye ari impanga ariko mukuru ni Esawu
sibyo eh rwuvuga ngo nimba dufata Isaka tukamushya mu kimbo cy'Imana sibyo Isaka yarumvise ngo niwe eh umutima we wuruzura mu rukundo none arekura umugisha natwe amasengesho yacu nazamuka Imana igahumurwa ne neza ikumva impumuro nziza irarekura umugisha ugizwe niki ikime cyo kwijuru kimaze kurekurwa babyumvise la terre est exaucée isirekura ibinure ryo mu butaka umweruka kaboneka c'est ça mayuse n'étape eshatu riri muri Hosea ibice 2:21 hamwe muri version zimwe andi 23 ni eshatu yavuze iki yavuze ngo l'éternel avuze exaucera l'éternel exaucera les cieux et les cieux exauceront la terre ngo uwiteka azasubiza virigile azasubiza majuru nayo asubize isi izotape murazumva none nidufate rero mu gicapo kigaragara mushuri garagara dufate Isaka ashaka gumugisha Yakobo habaye iki mbere na mbere yabanje ku kumva namazuru ko ari Esau yukuri amaze kumva ko ari Esau nubwo ntago yari Esau amaze ku yafatiye imyenda ya Esau n'ibiki byose amaze kumva ko ari Esau noneho ahitarekura umugisha kandi umugisha bawuvuze mu nzego ebyiri ngo uwiteka aguhe ikime cyo kwijuru nago yabanje ngo uwiteka aguhe ibintu byo mu butaka uwiteka aguhe ikime cyo kwijuru hanyuma n'umwero wo mu butaka hanyuma akavuga rero imigisha iva mu butaka sibyo du blé et du vin en abondance yavuze ki munyarwanda impeke hanyuma na vino byose biva hehe mu butaka Imana ishaka kuvuga le bénédiction matérielle ishaka kuvuga imigisha y'ibifatika igihe cyose Imana ivuga le blé et le vin kubera ko mu isi ya kera y'icyo gihe niyo symbole ko umuntu afite umugisha abundance wibise nuvuga ngo rero umugisha wa Isaka kuri Yakobo yise Esau ubanzirizwa n'ijuru kurekura ikime noneho cyo kime kikeza ubutaka noneho bugatanga impeke na vi na vino donc ce sont les biens matériels etc ni ukuvuga ngo rero amasengesho yacu Imana ni iyemeye Dieu va exaucer Imana yaza gusubiza mu ijuru mu biko bwayo hanyuma itegeke ko burekura iki ikime ikime ni kirekurwa ntakabuza ubuzima bwacu bwose bwo mu mwuka bwo mu bugingo bwo mu mubiri amen buraza kugaragaraho imigisha ni ukuvuga ngo turaza kuba exaucé niyo ngo natwe turasubizwa Imana ibanze isubize ijuru naryo ridusubize kandi ndizera ko amasengesho yawe yarumvise mu ijuru ese wabyumvise muri uku n'Imana ifata ibintu bigari ikabishyira muri verse imwe amen nuvuga ngo rero iyi minsi itanu yose nagurura akora ubusa oya Imana nihumurirwa neza n'amasengesho yawe kuko amasengesho yacu ngo ni imibavu nihumurirwa neza wabibise ngo irategeka ijuru rirekura iki ikime kandi ijuru niri kurekura ikime amen isi yawe nayo irazana umwero wayo
Vango isi yawe nago izongera kuba ikakaye iraza kurekura ibinure ibinure hari abantu ubuzima bwabo n'isi dafite ibintu ibinure isi dafite ibinure meze gute nicyage muvuga ngo turi mu buzima buka ukakaye hanyuma ubuzima isi ifite ibinure la graisse de la terre nisi ifite ikime cyo kwijuru kandi nisi imera izana impeke kazana vino nyahandi tuba mu buzima bwo mu mwuka amen butoshe sibyo ubuzima fertile ubuzima ukavuga haleluya ukumva ko atari ibintu mekanike ya bindi by'abanyedini Alléluia ituruka mwisi ime ifite ibintu ibinure Amen ukabyuha mu buryo bw'umwuka ha eh amasengesho yawe ntabwo ari yo gusunika n'amasengesho adudubiza kureko imana Dieu a exaucé hanyuma no buzima bwawe matériel financier ibyo ukora mu buzima bwawe bikaba ari ibintu bifite umugisha ngibyo rero bene data ibyo amasengesho yacu yakoze imistano imana ishimwe donc Dieu a ordonné a exaucé les cieux et les cieux ont exaucé la terre nagura byuma mu mutima umva akakaye Wumva kakaye. Nimba kakaye uyu munsi ubwira Imana. Ati numvise ibyo wavuze. Kristo nimba amasengesho yanjye ataguhumuriye ne neza. Atabaye imibavu ihumura neza. Nimba amasengesho yacu ari imibavu ihumura neza ni ngombwa ibi bintu birakoreka. Dieu exauce les cieux et les cieux exauce la terre. Imana isubiza amajuru amajuru agarekura iki ikime. Ikime kameza ubutaka nimba utarabona ubutaka bwawe bumera buramera tu patience nucikinege niyo mpamvu kuvuga imana mu buryo bw'ikidini pu biragatsindwa biragatsindwa muribuka za nkinga ebyiri ubusabane n'imana n'ubusabane n'ijambo ibyo ntabwo ari idini ni relation intime personnelle avec Dieu ibyo bizana impinduka ntabwo imamu ubona barukure benshi bari mu bibiri bira uva muzareba abantu benshi babaye abakristo bo ku cyumweru mais ça ne fait pas de toi quelqu'un qui va vivre ça une rencontre dynamique quotidienne avec le créateur kubana n'imana mu buryo buri dynamique imana ni kundi imihango n'imigenzo Dieu n'aime pas une vie chrétienne routinière. Dieu aime quelqu'un qui vit une relation passionnée avec lui. Passion. Passionnique. Nous croyons qu'il nous mette beaucoup. Kunze. Amen. Alléluia. Mon fils, David, il a dit qu'il y a un homme. Zaburi, il y a un homme. Nuzi yayibwiye yezita. Ndagukunda. Niko meze? Eh? Yayibwiye ko kundi umunsi wa mbere sibyo. Bakubwira ndagukunda. Ndagukunda. Eh? Niko meze? No, c'était passionné. Eh? Yari ibintu biri dynamique. Amen. Ati uteka mana mwami ndagukunda ubwo ni bwo buzima imana ishaka ko tubana nayo une relation yinjiranamo pa n'ibintu gusa bihagaze mu idini mu mihango biki byose bisengerera aho gusa passion imana ishaka ko abantu baba passionné n'ibyayo haleluya
nous définit sa passion, ça engage les émotions. Il vous est passion, ça engage les émotions. Amananga mutima arinjira muri byo. Muri relation yawe n'Imana namaranga mutima kiyo kubamo. Bibi. Ariko benshi mu bitwa ngo muri abakristo relation yawe n'Imana cyangwa n'amasengesho yabo nta passion irimo. Iyo ibintu bidafite passion biba ari ibintu gusabira aho bitamuvinga. Amen. How can we move the heart of God? By loving Him with passion. Kugira ngo umutima w'Imana ube moved. Moved ni kuvuga iki? Ntabwo muzi kumuvinga se. Iyo umwongereza avuze ati my heart is moved. Ni kintu cyamu? Wayumvise? Rero kugira ngo rero tugire umutima w'Imana ube moved. Birasaba rero kubana nayo muri passion. Imana ishimwe. Katusenge gato. Uwiteka Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Isirayeli, Mana yacu. Data werukiranuka, se umwami wacu Yesu Kristo. Tumaze kumva aya magambo wavuze mu kanwa ka Hosea. Ngo uzasubiza amajuru. Tu exauceras les cieux. Na majuru nayo azasubiza isi. Et les cieux exauceront la terre. Mwami amasengesho. Tumaze iminsi tugusenga kuva kuwa mbere. Turazi ko amasengesho yakugezeho nk'uko ejo twabyumvise. Kandi twumvise yuko amasengesho yacu aho tutarebesha amaso hari icyo akora. Ngo atuma amajuru arekura ikime. Reka mwami buri muntu wese uri mu y'amasengesho. Icyo kime abe konsiya yacu. Arealize ko kime cyaje ku buzima bwe. Amenye ko amasengesho ye yatumye mwami uteka ijuru rikarekura ikime. Kandi ubutaka bwe bukazagira ibinure. Hanyuma bukazana umwero wabyo. Vino n'impeke bikaboneka mu buzima bwe. Mu izina rya Yesu Kristo. Ubuzima bwawe mwene data. Bube nk'ubutaka. Bufite ibinure. Bube nk'ubutaka. Bufite ibinure. Bufite ikime. Kugira ngo burekure impeke na vino. Ariyo migisha. Y'Imana. Mu buryo bw'umwuka. No mu buryo bw'ibifatika mu buryo bw'imibereho mu buryo bw'ibintu keneye muri ubuzima mu izina rya Yesu uyu munsi turategetse mu butware bw'izina rya Yesu yuko ubutaka bwawe guhera uyu munsi buvanyweho icyatumaga buba ubutaka bukakaye guhera uyu munsi ubutaka bwawe bwakira ikime cyo ku ijuru mu izina rya Yesu Kristo kandi ubirebesha amaso n'abantu babiresha amaso umenye ko Imana usenga atari bayari ari Imana yaremye amatwi kuko yumva yaremye akanwa kukwivuga Imana yumva amasengesho yose azamuka muri Yesu Kristo akayibera nk'ikime akayibera nk'umubavu uhumura neza reka amasengesho yacu umwami akomeze kuguhumurira neza nk'aya mibavu abatambyi bakoserezaga kuri cya gicaniro cyumwe hema ryibonaniro mu izina rya Yesu Kristo mwese avuga ati amen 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 reka dufate iminota 10 dutekereze kuri aya magambo amen unayasengeraho Imana ishimwe ubuzima bukakaye turabusezereye mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'imibereho y'ubuzima bwacu bwa buri munsi amen wakire mu izina rya Yesu haleluya ege Imana yanyu irabakunda itadukunda ntabwo yari guturekera mu mwijima ntabwo yari kuduha ijambo ryayo aryo tabaza ari wo muco umurikira inzira zacu n'itabaza rimurikira ibirenge byacu kubera duha ijambo ryayo ikiruta byose kadohe umwana w'ikinege Yesu Kristo nawe akaduha umwuka wera amen
iyo ni sinyi ikomeye cyane ko Imana yadukunze. Hallelujah. Rero Satani nakuyebeshe akubwire ngo nakirahinduka kuba unasengeye umucyahe. Uriya n'umunyabinyoma ngo nigeze hagarara mu kuri n'isi w'ibinyoma. Imana yarakumvise kandi Imana yarashubije. Amen. Asigaye gusa ko za mbaraga tuyizeje murazibuka zitangira guhindura reality. Imana ni Imana ikora nk'Imana. Fata iminota 10. Méditation, prière. Méditation, prière. Gutekereza ku byo tuvuba twizemera muri Imana tukanabisengera. Hallelujah.